mvuga ngo numvaga kera nifuza kuzajya numva umuntu amumagaye akambaza ngo uriye nkamugira ngo ndi ku kazi ibyo gusa numvaga nyine numva umuntu uri ku kazi numva ni umuntu w'umudanje kubwira umuntu nyine tireka turavugana mu kanya ndacyari mu kazi ariko ubu ngubu ewana nanjye umuntu aramamagara ntabura n'ukuntu nafata na telefone byibuza ngo mubwire ngo ndi mu kazi kubera ko ndi bize n'akazi akazi abantu bataka ako kazi suzagahuza ute n'ijambo ry'Imana kakazi kaya kabera mu kabari none se ijambo ry'Imana nago rikuraho ubuzima tubayemo kuko sinzajya gutura sinzajya kuba mu rusengero bona ure mu rusengero inda yanjye nayikeneye ibindi bintu ikindi turi ku isi yajugunywe mu mwanzi turacyafite urugamba runini mwino Ee. TV Rwanda. Basuhuje ni yemwe mbaye nikaze nimwe tubana umunsi wundi nimwe mukunda mukanakurikira amakuru n'ibiganiro byacu gatanu kuri gatanu ni DC TV Rwanda yewe nitwa Romeo Janvier ni kumwe na Crema DC ni yigaba Crema umeze fresh da honda shimuhoraho kamara makakerema ndimunda shima imana namaguru yombi mbonye kuri Instagram yawe umuntu arakubwira ngo mu gihe utarabyemeza iyi nkuru ntago turemera kibaho ibihe bavuga ko hari post yigeze gupostinga usaba amakuru ya zira miliyoni zo kwa Element ati nawe dushakira tubwire nyamuno ziriya 30 zaza niza amashiringi yo muri Uganda nabwo ari uriya gozimba bwe ariko reka mbanze umugwe hari gihe abantu bazi yuko abantu bandikirwa inkuru cyangwa se babatabacishije mijisho sometimes asa ko ntangiranye ishaza oya ariko ibyo tubirebe kane kubitangira kambyihorera ibyo ngibyo gusa ariko zira miliyoni 30 zo rwose ntazo Azo ziri ya 30 nazo. Utazibo, ntago wabonyemo. Ariko miliyoni 30 urazumva mwana. Zizobonyemo b'amasayi. Ariko b'amasayi. Bareba n'ukuntu bigenda. Icyambere cyo rano n'abantu bo mu cyaro kimwe cyo mu gihugu cya Kenya. Bariya muragenda, okay, dufate nk'urugero. Iyo ugiye gutara inkuru mu cyarina. Senyisa. Ni mugurira icupa ukagira uti. Bariya n'abantu udashobora no gutwara n'1500. Ko babonyemo hariya kose abonye bya bikamera kere bende se iki cya kabiri ya bikamera riga nibyo gukanga adversaire rega ntuza kubeshya wose ubu ngo abataje none ntago bazi byaba yashutinyirwe telefone oya banasi telefone eh banayo ni telefone oya niriya nayo ni telefone oh yes cyane ariko uyu munsi kamera ntibaza ko ngo baje bahururanye bimwe bat Ni nizo bategeraga indege. Meze neza ndashimu uhoraho. Azwa nikisha. Hari agafoto ahubwo nshaka kukwereka.
ngo ariko sinakereka abantu ngo bumwe mu bucakara ahangaha baraba bari kureba kureba ya ntago bumwe mu bucakara basoga kuruza batigeze batubwira kabagira urabona ko bamufashe mu byukuri mu byukuri urabona ko inyuma hari umuboshye n'imbere hari undi nawe uboshye ushaka kumuruma kirebya kugendekeye gute kujira sauri we aje kumucakara zusige tubwishyura zige duhirwa ngo baducakaze ubyuza bahanyereza imihanda bayinyereza kumucakara nubu ucakara nibwo basogokuru batujye batubwira habe na gato kwaze ko batu none kahambiri inyuma mu uko nukuri mu byukuri cyarahambiri babiri ngo babiri kigaruka bakabira ukongeraho na ya service undi bakaza okay andarira ego mucaka ni atari ari yakwemera ukajya gucaka nakwijyana nange mwancaka basana na bene wanyu bose ego gozi uzi gukorera kurya gukorera kugira ngo uhahe ukabona hantu hari haho babiguhata kati n'utarya turagukubita twiga iburinga twadutuye n'ikigo cy'abasirikare iyo wahuzaga rero ukahaca rwose hari nk'umusirikare aho hafi ufite umutima mwiza ariko abenshi atajyana uvuga ngo hari abasirikare b'umutima mubi hoya abenshi niko bari bameze ariko hari umafandi twari inshuti hano hankundaga ajyaga mpamagara nkajya kwirira umuceri senze cyane ni izina rye nari ryibagiwe icyo gihe yari afite inyenyeri ebyiri ubwo ashobora kuba ageze nko kuri majoro cyangwa lieutenant coloneli icyo gihe za 2000 piyo ngiyo biragize urumva twajyaga tuburya hano mira neza barazaga barakubwiraga bakuzaniraga ibiryo nko ku iparato cyangwa se ku kadishi cyangwa se ahandi ati ibyo biryo urahaguruka ubimaze watekereza ukuntu umaze iminsi urya akabungu ubonye agaceri gatetse neza ni nka kariya rero haranacakazwa ni uguhifunguro umuntu wari wishwe na bwaki aya ni ukuvariya ni ikintu kizima cya mbere icyo kiriho hariya hantu ejo bundi mbangize gutya mbonye integuza y'umukino wa ape ndetse na Rayon Sport ndavuga ni champion igarutse imburagihe ni igikombe runaka ngiye kumva numva ngo ni umukino wa gishuti ugomba guhuza abanyarwanda bafana ape n'abanyarwanda bafana Rayon Sport nange twishimiye kuba tubonye umukino rwose kwari twarabuze ikizaduhuza muri iyi minsi tujye kujya muri zayero icyo kintu umuntu ajya atekereza ku kintu cyerekeranye na champion y'u Rwanda akabikiburira igisubizo mu Rwanda niho hantu honyine haba ubudasa udashobora gusanga ahandi amambere witwa Munyakazi Sadate yashatse kubizana abarebe baramubwiye ati vuga uvuyeho biri no mu bintu bishoboka ko Sadate ashobora kuba buriya byarahagurukije umujinya w'abarebe kuko mu mateka yanjye mfite imyaka myinshi pe ariko nakunzerewe kuva nkivuka nanakunzerewe kuva nkiri mu nda ndetse na papa bakintwite ngo kwa kundi baririmbira abana ku nda yaririmbaga ati dukunda reyo uri kubyumva ni ukuvuga ngo ubureyo ubanza bajya no gukora gahunda nzavamo yari ari kumva ku karirimbo ka reyo ariko reka nkubwize ukuri nta munsi n'uyu n'umwe kandi na papa twaraganiriye nta munsi n'umwe nigeze numva match ya gicuti ya Rayon na APR match ya gicuti na Rayon na APR isite mu by'ukuri niba hari abantu mu buzima bari bafite amatsiko yo kujya gutahira iya stade nanjye narimo mureke nkubwire
byibuze hari ibintu byakagombye kubaho mwiri ya stade nk'ubuyobozi bwawo niba ari bari abanyaturikiya niba ari abanyafrika ipfo bagiye kuyimanaginga bagashyiraho nk'igihembo yenda cya miliyoni 5 yego bakavuga ati ku ikipe z'abafana ba mbere mu Rwanda niyo banareba bati ahubwo tugiye kureba ikipe ifite abafana benshi bakareba ibintu babyitirira nyine kugira ngo habemo competition nyine yego byibuze gashyiraho miliyoni 5 bati ngiki gihembo cy'umuntu uzatse okay niyo bavuga ati ngiki gihembo cy'umuntu uzatsinda match ya mbere muri mu mahoro mashyashya bakakitirira gutyo umuhuro mu mahoro match ya gicuti ya Rio na APR icyakoze cyo hari ibyo numvise cyakoze cyo ngo ni azakina ma academy hakina intare hakine na ntuza na academy yari yo munzu icyo cyo nacyumvise nacyo ko kishoboka ibyo bibaye ari byo ntacyo bitwaye rwose nta kintu bitwaye no se cyambere cyo n'abakinnyi budufite be ntabo pe APR nta mutozi ifite mu byukuri tugiye gukina dute ntago uko kw'Imana hari ibintu mba ntumva match ya gicuti ya Rio na APR kwinjiriza ishyuzwa izishyuzwa VIP 10,000 na hasanzwe 10,000 cyakoze cyo bwo nzishyura nzajya kwirebera stade bwo rwose nzasohokeramo ahubwo uzaze nge kuguriramo agacupa tuzaba turimo tuzaba turimo eh hari harimo ibintu byose ni nko muri arena ubwo ku kibugaho ntabwo hari harimo hotel ku kibugaho ntabwo nzahagera ahubwo cyaranye mu kibuga rwose niba ari uko bimeze itike niba iyo match ni hari umuntu ushaka kuyireba ya ni cyako ntabwo babyemera ko yinjira hakajya akigira hepfo mu kibuga akajya kwirebera match ntabwo nari match ya gicuti ariyo na pe ntabwo bishoboka nzajya mu cyakoze cyo nirira ka brochette ubundi nigendere cyabonye ni sakirire go kwizenguruka ni sakirire go guti nta deribi niyi nimwe kwise ya gicuti baho uziko ahantu no nahubwo na match abantu bicana ariko amambere byatangiriye no kuri competition no mu kibuga match iheruka imwe twatsinzwe turi serie tukishima uziko umukinnyi yateraga undi igitugu akwitorasa akajya kumusaba imbabazi bira nta hantu biba muri match ya gicuti urakubita ukarimburana n'amaguru yes ntabwo warabonye igikweto niyo twanavuga n'ibyejo ubundi twe no kujya kera ngo bakarisa akaze ngo babokotara bama bande ngo twe kuvuga bakatautamade twe kuvuga bande twe kuvuga bambuye twite na bakabange za 2000 na kangahe muri APR babaga banutse umujinya kumva match ya Rio gusa bahinduraga isura twivuze tuvuge Rugwiro Herve afatiwe konga agiye kuzana juju ntabwo ibyo bintu twabivuga match ya Rio na APR ni match yicarwaho ikavugwa ni match ubuse tuvuga ama operation y'umupfumu wa Rio batwaye ku munota wa nyuma Rio akamuburirwa irengero ubuse tuvuga ku mupfumu wa APR ufunze na nubu ibyo bintu ntabwo ni ibintu biba biri muri match byerekana imbaraga z'uwo mukino barakubwira ngo Rio niyo yabifite umukino umwe kuba yambaye imyenda yayo apfa ko yambaye ikirangantego cya Rio sibyo ntako nagushora kumbwira ngo umuntu ngo aguteye igitugaje kugusaba imbabazi fia play nyine ya preni baho ntago ibyo bintu biba baramuse bakandagira intoki za Messi ubundi ngo barakubwira ngo muri Espagne uhageze hagati muri Real cyangwa muri Barca banza kukujyana mu ishuri akakwigisha urwango ugomba kubanza kwanga ikipe yitwa Barca cyangwa se Real ngo ayo masomo ashobora gufata iminsi irindwi ari cyo uri kwiga gusa ukamenya kuri kumwe na hadu ukamenya ko nyine mu kibuga mufate nk'ahaje kwica umuryango wawe yasi niko bakubwira kugira ngo nubona mu kibuga match ya Real na Barca niba ukinira Barca n'urugero menya ko mukinnyi wa Real aje kukwicira umuryango uwo muntu wamubabarira oya Ramos yararimbura guza umuntu witwa Pepe Pepe yararibataga gakubita ukuvuga ati wari gusirimba ari gukina akandagira intoki z'abantu ntabwo ibi bintu byigeze bibaho ntabwo waba warabonye match dukubita amaperi tugatsinda igitego bakazimya amatara ngosha bakazimya amatara igisenyi tukayivugurura tukayisubiramo match aho kugira ngo nge wari umuntu agiye abwira generator aho kugira ngo imatch yadutsinze nge undasa tarinda yazi akupa generator akupa generator ibaze
Matijo mundi ke tuvuge ibyavuba abantu banaze ejo ndukura igikombe ihuye abantu twazamutse mu muhanda badambitse inturusu reyiceho amabuye yaravuze nibikiri wenda nubwo tutabishima nubwo tutajya guhara ngo dutakuka n'abantu baranafunzwe by the way nubwo baracyanafunzwe bagaragaye muri izo gahunda ariko nibikoreka tansiyo y'umukino ubusaka kandi nzagenda nicaye n'umufana wa Pel ni waramutse ejo bundi umukifana wa Rio umwe mu bafana bari bakome muri Rio yambe umupira wa Pel bahitamwirukana direct kandi ubu yemere gukanaje kuri match ya Rio aka kandi ubu ngiye nicaye n'umufana wa Pel tuvugane ngo bite muri stade twahurira inyuma ya stade ko tutaje muri iyo match muri iyo match twa turebana nkaho ari ishyaka rihanganye n'iri Mache yagicuti ntiwaramutse muvane eti ndamahoro cyane ubu nukuvuga ngo ari Arsene mwaduhaye rimara ducenga ndabona yabacenze ubu nukuvuga ngo ba mitima Isaac bazaba bari muri big up na ba Burege ya Prince yes we oya hari ibintu hari ibintu n'umuntu kumva n'uko kwimana nge nibwo reka nkubwire nubwo bitaba kuvuga ngo nibyo koko ni n'ukuvuga ngo ni igikorwa cy'ishya tubonye kandi cyakingira akamaro nubakagumye no kuvata ngashamira amafaranga barayafite kandi n'amafaranga sina menshi ni bakagumye no kuvata nawe makipe ane ya mbere muze mu kinyi gikombe cyitirwa umuhuro mu mahoro sibyo muze mukire uzi ko byanarutwa ahubwo bagashyiramo ibi bintu byose kuvuga ati niyo banavuga n'abafana niyo banashyiraho n'akarwego ngo tugiye gupima ikipe ifite abafana benshi mu Rwanda niyo nyine bagashaka izina bitirira icyo gikorwa ariko akantu ko ubucu APR ibincuti na reyite cyagenze reyite ibincuti na APR te karangaho bihera n'umupira wacu ujya gupfa aho umwana kuhita undi gituga ntamubwira ati nkurushije kawunga mwagiye murye ati mwebwe muri APR murahembwe muhemberwa igihe ariko nta biryo ukamukubita gataraka hakuryiriye akuzi competition yabaye Imran ngo ndikuvuga ibyavuba sicaka kujya ku byakera Imran nshimiye Imana Imran yararibata ngo ibundi babyane yacaga mukaka niyo wamubwiraga ngo nwe yarakubitaga none umuryango bavuga bafite konsinye zo bangu n'uburu umupira ubona umu yego ubundi niko byakagombye kugenda ubundi ya derby akagombye kwa sumfer umeya sinabyaye yes akusubu koko ubu tugiye gukina Oya aba seyena ni ibyo mu mpira baba bafite n'ukuntu babigenjije baba bafite n'ukuntu babitwaye ariko rwose nta match ku giti cyanjye igitekerezo cyanjye nta ndi kubwira ngo ntuzajye kuri wa match tubyumvikaneho neza ariko ngiye ku giti cyanjye nta match ya gicuti ya Rio na APR rwose nigeze mbona nta niyo numva nshaka kubona ni ibintu byanditswe mu mateka yo kuvuga ngo deribi yo mu gihugu cy'u Rwanda atahubwo na bimwe mubona mu kibuga biba ari amapranka ni inshuti magara hari nge bazavuga ati ni ikipe ebyiri ko bagatana mugani ikipe imwe yiciyemo ebyiri kuvuga ati mwikorera mu yindi kugira mugani kuri finali y'igikombe bagiye kugitwara uriya yatanga ushobora gutsindwa bitateganyijwe shaka koze cyo ntakubeshye suku kubeshye ni kimwe mu bikorwa bya sport bimbabaje match suku kubeshya rwose ni kimwe mu bikorwa bibabaje kandi biteye na gahinda biteye na gahinda n'umuntu wari we wese atakwifuza no kuba yabibona umuntu ukunda football ari ku umuntu ukunda football ntabwo akwifuza kubona even nubwo abudafana n'imwe muri ayo makipe ako ntabwo akwifuza kubona derby y'u Rwanda icika amazi ku buryo aho match ya gicuti mwumve n'iryo jambo ikitirwa umuhuro mu mahoro ushuti bubaho mu mikino ndakura ariko uzi abantu bazana abakecuru n'udukono n'utwungo kwa kamimiriro uzi aho abafana ba APR baketse umuntu wari wiyicariye ahantu muri stade bakamukekaho ubupfumu bakamusohora muri stade ngo ni wowe uri kuturogera mm. ah.
Nyarugenge ni hatari. Agenda karakwishe. Oya nge rwose kiragi gikorwa cyo rwose ngomba kuba ndi mu bambere. Ahubwo kugura amatike sinzi uko biri bugende. Kugura amatike babishyire ku karubanda twigurire. Twihahire tuzajya kwitemberera muri kiragi gikorwa remezo umusaza dukubise. Urwego ndetse byanatangaje ko kizatahwa ku itariki nyezo ukwezi kwa karindwi ku munsi wo kwibohora. Wow. Nibwo kizatahwa rwose. Wow. Kandi no kwibohora abanyarwanda abanyarwanda kazi iri 45 iri stade tugomba kuyigira ubusa. Tukayipfuka ubusa tukagapfuka no hejuru ku buryo ki twishye tunegaragarize n'ibyishimo umusaza. Kuko igikorwa tujyacyubatse ntitukitabire bavuga tubanze iki kintu kitagikenewe. Ariko ni kimwe mu bikorwa byiza by'indashyikirwa u Rwanda rugezeho muri iyi myaka ya manda ya 2017-2024 uyu musaza nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame ndetse ku itariki 15 z'ukwa karindwi gahunda murayise. Gahunda niyo ni yayindi irazwi cyane. Gahunda iracyari yayindi ku mugani wa Fande Kabera. Gahunda iracyari yayindi. Ndagushana ndamukumbuye wana. Ndamukumbuye. Cyo nari kubona ka video ke kakaze ari mu muhanda yambaye kuteri. Yagenda yereka. Ntimukagende muri. Ntimukagende. Uni hari abantu bakora ibintu ukana ko harimo pasho kabisa ukana ko atarimo akazi kabisa cha afande rwose CP John Bosco Kabera ni umuntu wari ufite iriya pasho yo kuba umuvugizi no gukora ibintu akunze no gukora ibintu bimurimo. Yasomaga ibintu abantu bugacya babikozemo indirimbo. Oya cyane rwose. Cyane kandi biriya bintu byanafashaga no muri campaign cyane. Kuko hari abantu babisharinga kumbuga bikarinda byo. Ntabwo n'umucyaro hari abantu babyitabiragaho. Mu masonorisation, mu masonori ku matelefone ya. Kuwa mbere guma mu rugo. Kuwa kabiri guma mu rugo. Gahundira cyari yayindi. Sangira ryoje. Ubwiye umutari ti nshaka ko rwose ahari. Tuzagera kuri zebra crossing igahita yizimya. Ndasabye umuvuduko niki niki. Aha nari rwose tumwifurize ibihe byiza n'icyangwa kuri mikoro rwose. Azagire yongera azaganiriza abanyarwanda babwire nka kagahunda kamwe. Kamwe. Akatumwe rese. Oya n'umwungu akaza ati kuri 15 gahundira cyari yayindi. Oya ariko ntekereza ko mu ngabo bitemewe. Tsindi shuwa kuko barahirira ku kurinda igihugu kandi hariya azaba ari amashyaka. Sindi shuwa neza ni kimwe nuko buriya Perezida wa Repubulika atagomba kuva mu ishyaka rimwe na Perezida wa Sena. Warubizi wowe nago nari mbizi. Perezida wa Repubulika ntagomba kuva mu ishyaka rimwe na Perezida wa Sena. Kuko ni ku itegeko nshinga ribivuga. Ngo ni guverinoma igomba kuba igizwe n'imitwe ya politike myinshi. So rero baba bashaka ngo ibitekerezo byo muri uyu mutwe wa politike byungikanye n'ibitekerezo byo muri uyu mutwe wa politike hanyuma bibe byatanga imiyoborere myiza ku baturage. Alright. So rero ku ngabo niho hantu ntazi ingabo zemerewe kuba mu mutwe w'ishyaka. Sinzi abantu baze kutubwira kuko ni ukuvuga reka nko nk'urugero batangira urugamba ari APR ari ingabo za RPF zitwa APR bamaze kubohora igihugu babaye RDF yego Rwanda Defense Force APR maybe kari Ami Patriotique di Rwanda sibyo arume arume cyase ami nyine ni ingabo nyine. None ara PF byo ikavuga iki? Mbibagiwe gutera. Oya jo urukuno ara PF Rwanda. Patriotic. Front. Front yego. So rero nago na ako kantu umuntu kazi aze kukutunganira. Rwanda Patriotic Front sure.
aze kutwunganira atubwire niba ingabo ze nka kuriya barwaniye FPR ariko nanone FPR imaze gufata igihugu ntago yayoboye abarwana shyaka bayo gusa yayoboye abanyarwanda muri rusange so sintekereza ko rero kandi RDF nta kindi gisirikare bahanganye nago tubifate ngo nka PR ifite ikindi gisirikare cyayo Green Party ifite igisirikare cyayo nagiso umuntu ubisobanukiye neza cyo ako kantu rwose karanyisobye aze kutubwira niba abasirikare bemerewe kuba mu mitwe ya politique kuko ugwa nkinga komoreje kuko bwa CP afande John Bosco Kabera yaza kuvuga ati gahondira cyari ya indi ku 15. All right. Ubushize udukora ikiganiro wari watubikiye insigamigani yitwa ndatega zivamo. Tubwira uti ndatega zivamo rero ubutaha tuzasobanukirwa mu buryo burambuye niki yategaga zivamo. Ndatega zivamo. Ndatega zivamo ubundi uwo mugani ni umugani baca igihe umuntu ari gukora ibintu bikanga. Ubundi hari abandi bahita bavuga ati ufite inyatsi yitwa biterwa n'icyo ari cyo. Turawansi ni inyatsi uba waratejwe n'umuntu utarishyuye cyangwa utaratanze umufuragiro ngo ushimwe. Nuwa ngo ibyo ufashe byose muba mugomba kugabana cyangwa bikagenda. Uri kubyumva? Aba yitwa Vacusente. Vacusente rero niyo imwe ewan imwe ituma udatunga ifaranga imwe ubona ifaranga rikanyerera urumva hakaba yitwa siri wansajya n'inyatsi y'ingande iyo ngiyo ubundi bavuga ko yoherezwaga n'abantu bepfiyo mu ntara imwe muri Uganda hakaba inyatsi yitwa makumi Ashe ngo niba uko nyumvise niba ari kwiri hari abasore bayifite oya ntagari yo kuguma mu nkumi ahubwo niyo biba byaranze atu yunguyu afite inyatsi yitwa makumi ikizwa n'amatovu ni ikizwa n'amatovu oya ikizwa n'ugukizwa n'amatovu rega bya bintu sinibiriya miti koko ikora oya kubera kununga ryana Wati niba yakubita ukavuga ati ko yamubitwa ya matovu reka nijajare. Abanyarwanda byaho ni wabimenye. Hakabaho iyitwa Rusiya rusahuzi. Ngaho mana ise ni juri. Rusiya rusahuzi. Iyo giye akaba ari inyatsi Evan mu rugo nta kintu tunga. Na kintu tungura rya gutyo kugura dutebe twiza nyuma y'umwaka katugurisha kugura ga televiziyo nyuma y'umwaka kabura kagurishije ndongo ntugire akantu k'umutungo ugira abaho nyinshi zigiye zitandukanye iyo zose zaguhuriyeho niho utega zivamo ibintu byose biri kukwangira kabisa aho ugiye bikanga aho ugerageje bikanga abantu akavuga ati umuntu wandoze uretse no kudakara bahugwanza atazi n'amazi ibyo ni ibintu bibaho cyane hanyuma rero iyo nsigamigani kaba ari nsigamigani yo mu mwaka w'igihumbi kimwe magana atandatu icyo gihe n'abasogokuruzi wanyu ntago bari bakabayeho twari turi ku mugoroba turi kumwe n'abapapa bakuru bari kuvuga story ngo z'ejo bundi muri 60 n'ejo bundi izina ry'ima bari kutubwira story z'ukuntu bubatse buri ngo rusengero rw'igitwe rw'inyamirembe rwubatswe muri 7 igihumbi kimwe 1907 ati ejo bundi ati nabibwirwaga na nyogukura mbwira ko yahakoze ariko natwe nyogokuru wacu ubyara mama yubatse ku rusengero rw'ikirinda muri kangahe 33 ikirinda banza ari ubwo muri 10 ubwo ni urwavu ubucumi na kangahe urumva ari vuba pari raporo y'urwo rundi
So ibintu bya kera ngiye ndabikunda cyane kuko nyine bituma usobanukirwa. So rero uwo mugani wabayeho nyine mu 1600 ku ngoma y'umwami witwa Semugeshi. Semugeshi akaba yari umwami watwaraga u Rwanda, buri habagaho n'ibindi bice bijye bitandukanye, ubugaho Buganza, Buganza mu Rusaka, habagaho Rusaka. Irusaka urahazi? Oya. Irusaka ni oya ni mu Gisaka plutôt, mu Gisaka warunyobeje uti Igisaka. Mu Gisaka ni muri cya gice cya Kibungo na ngoma bagendera ku Gataro. Ariko ibyo bintu nibyo ra? Yego nibyo. Kuko ari nta bitwa mu Gisaka kuko nibyo. Nibyo. Mu Gisaka ari uko nimese mbyibuka nange. Eh mu Gisaka. Nibyo. Urumva hagaho za bwana cyambwe. Ariko ndyandi kuvuga ahubwo mu batware. Bwana cyambwe ni iwacu. Iwanyu ni bwa. Eh Kigali ni bwana cyambwe. Oya ndumva byo ngibyo ahubwo ndi kuvuga ari nk'imisozi yatwarwaga n'abatware, ahubwo hakabaho ahubwo nubaragaho ubugesera. So nuko si nkibuka neza. Rero uwo mugani waturutse ku mugabo witwa Ntambabazi. Ntambabazi akaba yari umuhungu wa Rufangura aho bitaga mu Bitagata, aho ndumva ari mu karere ka Muhanga ubu ngubu za Gitarama epfiyo. So Ntambabazi rero yari umuhizi cyase umuhigi, yego kimwe muri byo. Ariko we akaba yari umuntu uteye ubwoba cyane kuko we yahigaga inyamaswa z'inkazi. Yahigaga ingwe. So Semugeshi rero plutôt yava guhiga ingwe akazikuraho uruhu, uruhu akarutura ibwami. Uri kubyumva icyo abo bitaga abatuzi gutura. So nyuma rero umwami Semugeshi aza gukunda izo mpu za Ntambabazi. Amaze kuzikunda ahita amubwira ati n'abandi ba reka tuyishyire nko mu buzima bw'ubungu, nko kuvuga ngo genda ugemura ugemura yenda ibijumba cyangwa se okay niwe ufite isoko ryo kugemura ibijumba yenda kwa perezida, yego tubishyire mu ntuzazuba. Noneho umukuru w'igihugu akabikunda, yabikunda ati ariko ibi ni nde ubizana hano? Ati bamwita yenda Janvier Romeo, yego akoze cyane akamutumaho. Ati Romeo kuturi ibivumba hakaba hari undi we hirya hawe naho waturaga ibindi n'undi waturaga ibindi, yeye kafite amafufu ibyawe bikaba biryoshye wahazira isoko. Ati yababati mwami na ubusabe bwanyu ni nk'itegeko. Ntambabazi rero Semugesha mukunda ryo ahita muha amwegurira iryo soko, yego amaze kumwegurira iryo soko Ntambabazi yahise ajya muri bene wabo. Ati akazi kabonetse. Ati ubu ngubu aka kanya nitwe twatoranyijwemo, uri kubyumva, yego kuzajya dutura impu z'ibwami zose, yego ni twebwe tuzajya tuzitura. So ubwo ngubwo icyo gihe baratangira bagatura impu ibwami. Hanyuma turi mu ibwami akajya bajya gutura. None ubu wandika message simeze ukuntu muri iki gitondo.
hanyuma akabajyana na bene wabo bose kujya gutura impu ibwami barabikora rwose aragenda mu mutoni ibwami amira neza cyane mwami se mugeshi rero yaje gutanga aza kujyaho ndumva yaraje kandi yagita gusimburwa kubami kwima ubwo yaratanze hima ingoma undi himye ingoma mwami witwa Kigeli Nyamuheshera amaze kuhagera uwitwa Ntambabazi ntiyarakiri umutoni cyane ibwami yarasigaye akora akazi nyine ariko ari ukuntu ukora akazi sobuje akakubwira ati tuzi kuduza dusanya agacupa n'urugero akakubwira ati se uko nakoreje nka bitanu byo kumera neza gutyo na gutyo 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 Kigeli amaze kwima ingoma rero ntiyigeze abikomeza nk'uko se yabikoraga icyabayeho niki bene wabo Ntambabazi batanye kumenya kandi icyo gihe Ntambabazi nayo yari kugera mu myaka y'ubukure yego bamaze kumenya ko atakiri umutoni ibwami bahitamo kumugambanira mu kumugambanira ntibagiye ibwami ataka kazo katwihere ahubwo banze gukora bya bindi ariko byumva banga kujya gutega inyamanswa n'ibiki n'ibiki so Ntambabazi rero afata umwanzuro wo kujya ajya kubyikorera yego ariko uko yaramaze gusaza ntiyaragitega imitego yasimbukana ingwe niyo barategaga nk'ingwe nka zirindwi ku munsi we yategaga nk'imwe cyangwa ebyiri ibwami baramuza ati Ntambabazi kimpu zagabanutse bimeze bite Ntambabazi ati rero bene wacu bambereye ibigande bene wacu banze gukora ati nakumba ntabagize ariko banze gukora barangije bamutumaho na bene wabo bose ibwami bari mu nama bati kuki mwanze gukora ati ntago twabyanze ahubwo Ntambabazi arababeshye ibwami rero ntiwahaburaniraga yego ubwo iyo bavugaga umwami akumva ibyo nyine nibyazaga afata umwanzuro Ntambabazi asaba imbabazi ati mumbabariye noneho nabikora asubirayo agatega ingwe ikagwa mu mutego ikawirukankana kuko nta kabaraga waba gufunganye ntake biraba ubwa mbere biraba ubwa kabiri biraba ubwa gatatu impu ibwami zirabura zibuze bamutumaho ati Ntambabazi biti arangije aramubwira ati nyagasani so akiyoboye agitwaye ubu bwami nari umutoni kandi nta na rimwe nigeze na rimwe mutenguha tariko wowe wimiye nanjye ndi kugenda nsaza ati ndatega zikavamo ati ubu ngubaho imyaka yanjye igeze ntago nkitega umutego nyine ngo ingwe ntiwuce cyangwa se ntiwirukankane ati ndi gutega zivamo terero nyagasana nkorera icyo ushaka naho rero uwo mugani wavuye wo kuvuga ngo ndatega zivamo naho ngaho byaturutse iminsi bazitera zivamo abi iminsi bo bazitera zivamo ndatega zivamo murumva inkomoko iyo nsigamigani ariko araka ntababwiye ubushize turi kuvuga ku bintu by'irembo mburiya ngo mu muhango wo gufata irembo abasaza bagiye gufata irembo ntabwo babemerewe kureba umukazana noneho ngo iyo mu rugo rwo bashaka kubwo ubukwe butazaba cyaba tamushimye cyase umukobwa akabagiye kumushyingira atabishaka umukobwa baca imbere nubwo ngiye baca imbere biba automatic buri wese ahita amenya gahunda yuko nta bukwe bukibaye
nabase n'ubuhungu nabande babasaza bose babatwaye bakora kuryo badahuza amaso n'umukobwa wabo n'umukazana wabo iyo bayahuje nyina ubukwe ntibabukibaye yewe nuko umucumise abagore babatwaje ibiseke bo hari ikintu bibeta nyuma bakajya mu gikari njya guhura nawe ariko buriya binagenze gutya kamubona ngo tse cyabuka mugahuza amaso par accident bita bupfa ubukwe ntibubu ntago buba cyamuca baro umuco koko umuco ni umuco umuco ni umuco ngo ari Sawuri ngo byarangiye abaye Pawulo bitangira ariko wa gatandatu DJ Brianna batizwa mu mazi menshi ku cyumweru mbona umusore wanjye ati itorero rigiye kwerekana umwana waryo cyangwa n'umurenge reka mbere kwa gatandatu uwari Pawulo uwari Sawuri yabaye Pawulo ibyo ngibyo nabyo ni inkuru yihariye ni inkuru yihariye kabisa kubera ko kubona umurara mu mazi no ubutumwa bukomeye bavuye kuwiteka Zakayo Zakayo tororokasha ururuka uyu munsi ndarari wawe uwiteka yaraye kwa Esiteri ahinduka se yiswe ndi Esiteri Esta was braka di broke ahubwo karakabuze ko bakabije Buriyani utangiranye imyiyenzo Esta was braka and broke haryo ubwo tugiye kunda ubwo yaba was braka was broke and what and stomach ariko harya ubu bavuye mu kiganiro ngo mubaze agaravamo ubundi bwo kirwo gikirimbanyiro nibarize uwitwa DJ Brianne ariko nawe ntacyakubuza gushima biranga iyo umuntu arenze bagiro urumva uwavuye si yabaye icyaremwe gishya ariko reka nzaguhe operation yitwa ibagiro ryanyarya abantu baze kutubwira niba bayikeneye mubwire ukuntu izi systeme zigenda ziri systeme ziko hari nabahengama oya se uziko hari nabantu ngo numvisemo nibintu bikomeye yuko baramutse ugiye kubikora akagira nk'akantu gatarukira kucyo bita spinal cord cyase urutirigongo yego uziko uhita upfa nta no gusamba oya se ye baba we numvise ziriya boro numvise ukuntu bari abana ba nimubona umuntu yibagishije mukabona arahagaze mujye mushima uhoraho kuko uwo muntu abaciye muri byinshi uri kubyumva abavuye muri byinshi kubera ko ibintu bibera ku iseta nge nzahita operasi iseta cyanza itibagira nakabagira urumva Kigali ngabakobwa bose baragegenye ngo hafi ya bose baragegenye muri operation uzajya utubwira n'umukobwa ugegenye cyangwa uzadupfubiriza nge mva nanababwira ese kutarabaza inyuma yabazi bere ariko se reka baze umuntu abazwe bere aronsa akaza ugaba akwa mugani urumva inyuma ho birumvikana wenda Ah, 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 ah. Ariko se amatako nayo barayabaga. Hari umuntu abonye ibongeye amabuno gusa amataka meremeze gutyo. Ari abongere. Rutuguru tukamera nk'imihembezo. Uri kuvuga wese ko ndumva. Atuye mu bice bya hagana he? Atuye mu bice bya hagana he? Cyita te kibagabagara. Abanza ari muri zonce. Aya afite etage. Aba mu etage. Ese abantu baba Aba mu etage. Abantu baba mu etage uzu kuntu bangana. Ni inzobe. Ni inzobe iba mu etage. Subwo inzobe iba mu etage. Inzobe iba mu etage subwo na mushiki wanjye nta ibamo. Kandi ni inzobe. Eh. None subwo.
ubwo ubukuru uri kuranga umva umusa kabamagare umuntu witwa DJ Brian amaguru turayavunisha tanze tumubaze tuti we wiswe nde that was a broken broke nitando kenyije na araza kumita ndano kanyije na imama imana aro bria baramutse neza umeze neza yesa shimwe ayimbanzwe yesa kuzwe iteka ryose haleluya amen amen kibigusha ni mu bizere kumeze neza ariko umva meze neza ubagwara mu boss wange nitsaho naramutse neza meze neza naramutse mvuye mu kazi ubu imanda ngiye kugera bwira ikigali ndebe ko nabona umukobwa ariko bavuganuze ko wahindutse uri mura nasuhuza n'abantu bose ati mwaramutse neza Sauri yawe pau. Ugomba kwera imbuto ahantu. Ana n'umuntu turi gukora ikigari twaromewe ntaga bari kubyumva. Oya nabyumve bibaho. Erega ibintu erega ntaga ibintu byose bizahora bimeze uko abantu babikirikereza ibintu bigeraho bikanahinduka. Ndaje ndi mu kiganiro sizirya nta kibazo twaganira mpo gato ya nk'umuntu tumwe cyangwa ibindi. Nari nari uko ndugusohoka ukazi. Ko yesa ari mu bera. Hanyuma Bria ejo bundi abantu baratunguwe mbere bantu baravugaga warabivugaga abantu bakagira ngo ni za brage ni kwa kundi umuntu ajya hariya kuri mikoro akavuga ntago babyemeraga nyuma baza kubona njye mvuga mbere Kabine njye mfa kuvuga ndi kubeshya ko nta ibintu by'amaplanka singa mbijyamo singa mbishobora nyine iyo mvuze ikintu ndagikora nkuko nakivuze mbere na mbere bafashe icyemezo cyo kuvuga ati ngiye kubatizwa mu mazi menshi gute yego na nafashe icyemezo Mhm. Na nyine narimbi maranye igihe. Mhm. Narimbi maranye igihe kubera ko ngiye wenyine. Nari maze igihe ndi gutekereza kuri Bibiliya. Mhm. Kuri Bibiliya rero ndi gutekereza ariko iki gitabo. Mhm. Uruva hari uko umuntu aguteguza. Niyo umuntu akubwiye ngo kuwa gatanu tuzafunga umuhanda uyu n'uyu. Mhm. Iyo ugiye kuva mu rugo ayo masaha bababwiye ntago ucamo uwo muhanda. Kubera ko baba guteguje noneho na Bibiliya nayo ifite ukuntu yagiye iteguza abantu ibintu byinshi duhura nabyo cyangwa se tubona byanditse muri Bibiliya byinshi biri mu byahishuwe ni ukuvuga ngo hari ibintu avuga ngo muri Bibiliya haranditse ngo hazaba ibi mugategereza ibyo bintu kuko bikaba bajyaga ngo n'umusaza atinya nyina ariko buriya ntinya nyine ikintu kinteguza yego kandi icyo kintu tukagisuzugura bakavuga ati wenda kuwa gatanu nimuzambara imyenda y'umweru kubera ko hari ikibazo iki n'iki waragize uwo mwenda w'umweru ukawambara ni ikibazo rero na Bibiliya nayo Bibiliya ntabwo ari Bibiliya yanditswe mu myaka itanu yashize ntabwo ari bibi ntabwo ari igitabo cyanditswe mu myaka icumi yashize kimaze imyaka ibihumbi n'ibihumbi ariko ibintu turi kubibona mu bihumbi bibiri na makumyabiri mu bihumbi bibiri na makumyabiri na rimwe na kabiri na gatatu na kane nibwo ibintu tugenda tubibona kandi haracyari n'ibindi byinshi bitarasohora kandi ubu noneho nizere ko tumaze kwemezwa neza yuko bizasohora kuko n'ubundi n'ibindi byarasohoye ibyo bintu rero ndangije kubitekerezaho gutyo ndavuga se kubera iki ngewe nashobora gukurikiza ibintu Bibiliya ivuga kuko Bibiliya iri mu gitabo kitanditswe tutazi uwacyanditse ahumetswe n'Imana twumva ko ngo ari umwuka w'Imana wahumekiye mu bantu bakacyandika kuki nashobora gukurikiza ibintu byo muri Bibiliya kandi ko yanteguje niba ari ukwihana ibyaha umuntu akihana ibyaha niba ari ukubana n'abantu mu mahoro umuntu akabikora kandi iyo urebye usanga nta bintu bigoye birimo uretse gufunga umutwe icyo kintu rero cyatumye nitekereza mfata umwanzuro ndavuga nti byaba byiza n'imirimo yanjye nkora ariko byibuze mfite n'Imana mfite kuko muri Yesu niho hari amahoro honyine izindi ni ugushakisha ariko buriya tubwire nk'ibitangaza nka bingahe ushobora kutubwira ati iki kintu koko narakibonye cyambayeho mbona Imana mu maso yawe reka nkubwize ukuri njyewe mu buzima bwanjye njyewe ndabyibuka nubwo nari ndi umwana mutoya ndabyibuka mama yigeze kumbwira ngo reka ngo arigiye ngo nugera wenda ngo nko mu wa gatandatu primeri warakuze ngo twakongera tukabana kuko nabaga kwa mukadata nyine ubwo ni kwa papa yego
ibyo bintu mwumva nibiba mwumva nibimbaho bizaba ari nk'inzozi ibyo bintu byarabaye wende ibyo nari nyiri umwana muri 2019 kuko ibintu byo DJ natangiye gutekereza kubizamo 2020 yego kuri covid 2019 nge singe nifuza ibintu mbona ntabona najya kandeba umuntu ufite imodoka areba umuntu uba mu nzu nziza nkavuga ariko mana nyine mwumva ibyo bintu biramutse mbifite nta n'ikibazo ku isi nazongera kugira pe sibyo ubajije ngo ubonye imodoka gute namahe nibega ni ibintu by'imana nyine kubona umuntu nkanjye mbega nyine ari ibintu imana inkora ngiye najya nakira ngitangira ibintu byo kuvuga ngo byo gufasha abana ngiye naragendaga nkavuga mu mafaranga yanjye nakoreye nkagenda nkafasha abana nyine nkavuga ni ibintu by'umutima wanjye sinatekerezaga ko ari igihe kizaba kikaba ari ikintu kinini nkabona ibyangombwa bya leta bakabiha umuntu nkanjye nka Brian ibyo ni ibitangaza Imana igenda inkorera umunsi ku wundi iyo mbona ukwezi gushira nkabona amafaranga yo kwishyura inzu nta yindi tekinike ya danje nakoresheje Mana reka nkubwize ukuri njye nakubeshye ndi mu bita mora mu bitanga Imana njye yijye inkorera ibintu nkagera aho nkanibaza nkagira ngo wenda yagombaga kubikora undi muntu irabiyo by'abingwaho cyane ndabonye mvuga ngo numvaga kera nifuza kuzajya numva umuntu amumagaye akambaza ngo uriye nkamubwira ngo ndi ku kazi ibyo gusa numvaga nyine nkumva umuntu uri ku kazi nkumva ni umuntu w'umudanje kubwira umuntu nyine tireka turavugana mu kanya ndacyari mu kazi ariko ubu ngubu ewana nanjye umuntu arampamagara nkabura n'ukuntu nafata na telefone byibuze ngo mubwire ngo ndi mu kazi kubera ko ndi bize n'akazi akazi abantu bataka ako kazi suzagahuza ute n'ijambo ry'Imana kakazi kaye kabera mu kabari none si ijambo ry'Imana ntabwo rikuraho ubuzima tubayemo kuko sinzajya gutura sinzajya kuba mu rusengero mbona ure mu rusengero inda yanjye nayikeneye ibindi bintu ikindi turi ku isi yajugunywe mu mwanzi turacyafite urugamba runini mwino n'abandi ntabwo umuntu azaza ngo anyiherere ho nganuke muri inda nyiza ngo ngende ngo njunshame njye se ndi mama pasite hari abantu nabonye barimo baravuga ngo ubu noneho ngo umuntu azajya gutuka ngo umwihorere reka ye umuntu wa se wangira afunga kandi buriya bibiliya ivuga ngo umuntu ntabwo ukubita ku musaya umwe uhindukize n'uwundi yesu babikoreye nta munyarwanda nabonye bakubise mu rushyi mu kwitama ngo ahindukize umukubita urundi none se buriya ubwo abantu bari kuvuga bati reka nkubwire njyewe gukizwa kwanjye ni ukwerera imbuto bagenzi banjye sibyo kandi ntabwo nzigera mba umuntu mwiza ngo abantu bose babone ko nabaye umuntu mwiza byanga byakunda hari uwo nzakora ibyiza akabibonamo ibibi kandi hari n'uwo nzakora ibibi nawe akumva nacyo bimutwa cyangwa akanabibonamo n'ibyiza ntabwo kandi njye Brian nzakundwa n'abantu bose rero kubera yuko nzi ko ntazakundwa n'abantu bose ngomba kugendana n'abankunda abanyanga nabo nkabarekeye inyuma yanjye bakazajya bambona imbere ariko bitavuze yuko kuba nabatijwe ntabwo umunwa wanjye bawushyizeho siko kandi bavuga ngo akanwa k'umunyabyaha niko katura ibintu bibi nyine none se njye natuye ibintu bibi erega njyewe ningusubiza ntabwo nzaba ndi kugutuka nzaba ndi kugukebura hanyuma buriya ni nk'ikihe cyaha uvuga ati njyewe ngiye mu mazi ngitayemo wavuga watayemo hariya cyari cyarakubase oke na oya njyewe nta cyaha ngira kimbata cyambase ibyaha byose n'ubundi nkora nibyo mu buzima bwanjye busanzwe kuba nabeshya umuntu ngo ndaje cyangwa sinze vuba kuba nabeshya umuntu ngo ndahatariho ndi urebye nta cyaha mu buzima busanzwe kuba nabatijwe n'ubundi narisanzwe ndi umukristo narisanzwe ibintu by'imana n'amategeko y'imana ni ibintu ntinya kandi nanubaha yego ntabwo rero na mbega ni ukumwe bicaranye ibintu wenda ukavuga ngo Brian se ngo amatatuwaje ngo amaherena ibiki umuntu se ngo wabatijwe ngo ibyo bintu ntaho bihuriye kubera yuko Imana ireba umutima reba niba waguze hanyuma Brian Bibiliya ikavuga ati wino ni umukobanyi inzoga zirakubaganisha ngushukwa nazo abatagira ubwenge ngushukwa nazo abatagira ubwenge cyane rwose
wino uragashyira ku ruhande nako burese ariko urabisobanuye ngo usukwa nazo usukwa nazo kuko hari nuzinwa ntizimushuka akazi aho ntubarizwa oya yewe nubundi kuvuno mwaka watangira nayo nararetse inzoga atari no byo kubatizwa kandi sinaziretse kubera ko ngiye kubatizwa naziretse kubera yuko zinyicira gahunda kenshi ngasanga na urumva ubundi ngeba numva inzoga krema ngeba numva inzoga zigomba kunywa n'umukiri n'umuntu wagafashe udafite icyahomba wa muntu uvuga ati nubundi ndanwa ariko amafaranga hari umuntu ukora akageza igihe akicara none ahubwo no kuba ari mu rugo nabyo ubwabyo urwo rwego rero ngewe ntabwo ndarubarizwamo ndacyari wa muntu uhiga ijoro ngahiga n'amanywa kuvuga ngo rero iyo nkweye nijoro ibyo kumanywa ndabibura rero nahisemo kuzireka kugira ngo mbanze nige umunsi nzaba mbona yuko mfite ama business anyinjiriza nicaye nahigiye nzafata icupa nanjye agacupuza agasoma maze kumenya aho ngeze maze kubona icyo ngezeho nigejeje ahantu akavuga ati se buriyana ubu ngubu twizere ko tugiye kujya tumubona no mu makorali none haririmbira n'Imana abo umudiyakoni nshobora kubikora ariko nanone bitewe n'akazi nkora urumva nyicuranga muri club nkora akazi k'ijoro nshobora gufata inshingano zo kuririmba muri korali ariko simbyubahirize ujya kubatizwa hari abantu wagishije inama namo numwe nagishije inama nagombaga kuyigisha umutima wanjye umutima wanjye ni wo wa mbere ucira urubanza kandi nagombaga kubatizwa ni umuhango sibyo ariko ahubwo ikikujyanye kubatizwa nicyo nyamukuru rero kubatizwa ni ugupfana na Kristo ukazukana na Kristo ku bantu bemera Imana ariko yego kandi imirimo yanjye mu ijuru haba ibitabo bibiri hari igitabo cy'ubugingo hakaba n'igitabo cy'imirimo yego hari imirimo dukorera hano mu isi ariko kubera yuko utanditse mu gitabo cy'ubugingo iyo mirimo mu ijuru ntihari niba abandi bazajya navuga ngo Yesu we tuzi ko nafashaga Yesu we tuzi ko nagaburiye imfubyi Yesu we tuzi ko najyaga gusura ngo Imana ikababwira ngo mugende ntabwo nigeze mbamenya yego rero nanjye nifuzaga yuko imirimo myiza nakora yazajya yandikwa mu isi ariko no mu ijuru ikandikwa ku bantu ariko bakora iki bemera Imana ubu ngubu icya cumi n'amaturo urabitanga uko byakabaye mbere yuko mbatizwa icya cumi ni ikintu nicyo kimbeshejeho iklema yewe amafaranga yanjye bakiyama amafaranga nakoreye bakiyama kandi ngiye mu cyumweru bafite utuzi twinshi ariko amafaranga uko nyakozeho mbere na mbere mbere yo gutekereza ikindi kintu mbere yo gutekereza kurya no kwambara no kubaho no kubeshaho abandi mbanza gutanga icya cumi mu rusengero Amen. Yes, ashimwe rwose. Mine cyacya cumi rero ngewe nkizereramo uko ngifata nko kuguriza Imana iyo nanjye ngeze mu bintu bingoye cyangwa se by'ubukene nibutse Imana nkayibwirana Imana nanjye cya gihe naraguhaye nahaye abo ntazi mbabarira nanjye unyibuke kandi bigakora. Ndumva waramaramaje wane hari abo wigeze utekereza ukavuga ati nakiriye abantu bangise maka ntabwo nababura ntabwo njya gufata umwanzuro ushake igitabo cya bibiliya usome muri Yesaya 41 igice cya cumi kugeza ku murongo wa cumi kugeza ku murongo wa cumi na kane mbabari uwo murongo usomera abantu uwo murongo niwo ngenderaho niwo murongo ugendera ni nawe uri kugufasha muri ino minsi kubera ko abantu bazangisha impaka abandwanya ariko ibyo byose Imana iri mu ruhande rwanjye Yesaya 41 umurongo wa cumi kugeza ku wa cumi na kane ubisome kandi ndaje nkusomera abantu hari abantu wowe ubwawe wigeze usaba imbabazi imbere y'uko ujya kubatizwa ukavuga ati mwabantu mwahangaha narazi basabye kubera yuko ntabonaga ndi bugende kugera kuri buri muntu nabyanditse ku mbuga nkoranyambaga zanjye hanyuma ngira n'amahirwe ku munsi wo kubatizwa muri kiganiro ku Isimbi nsaba imbabazi umuntu wese naba narababaje nabigambiriye cyangwa se ntabigambiriye musaba imbabazi
kandi nanjye mbere yo gusaba imbabazi nabanje kwakira ko nanjye ngomba kubanza nkababarira. Yes, ashimwe buri arika ureke uje muri gahunda za by the way batirijwe no mwitorero ry'umugore wanje nako uzaba umugore wanje. Umugore wa sengera muri rayono? Kwa Pastor Ernest buri niho namukuye. Yego. Narabaha mukuye mujyana muri Perida nge ntago nkine. Ariko na uzaze bana na umuziki. Njyamaza nigeze no kuhaza rwose Pastor turabona na turaganira. Yego. Jamaza ku cyumweru uzasenga? Ku cyumweru uzasenga nako nshobora gusirira. Ku cyumweru tuzateranira hamwe rwose nanjye nzazinduka muryani mugoroba ariko. Nabonye abantu babona ngo wagiye mu rusengero ngo bakwerekanye ngo ubuse ngubu ngo crema. Reka rero mbabwire sibyo. Abantu bakazajya bafata itangazamakuru. Ko bari rigereranye n'ubuzima bw'umuntu bwitabayemo. Kuko hano kuri social media twahurira n'abantu batandukanye. Kandi twamara guhura n'abantu batandukanye nabo batanga ibitekerezo bitandukanye. Natwe rero tuba tugomba gutanga ibyo bitekerezo bitandukanye. Ariko ubuzima bwite bw'umuntu n'ubuzima butandukanye n'ubuzima bw'imbuga nkoranyambaga. Kandi n'ikindi nakongereraho ni uko tuba tugomba kuba nk'uko bashaka kugira ngo tubone ako gafaranga. Cyane umunsi waretse kujya kuri DC Crema ukavuga ngo ugiye kwicara kugira ngo abantu ngo banchime umunyurwe indana iza kubaza ngo kuki wataye aho ugomba gukura umugati wanyu. Si nk'ibyo buriya ugira umunsi mwiza kandi Yesu akomeza gufashe muri iyo nzira batagiye nyaboneka. Amen. Esta was black and broke. And broke. Tinacha chirara. Kinzererezi. Gwatumye sacha chira. Ako karirimbo reka tukaririmbe kose. Uraririmba iri hejwe ry'amazamuka cyangwa uraririmba ndapfa kugenda batoranyemo. Ndapfa kuririmba batoranye. Burofa niba ratoranye nyine uri bwumve imiryo yakumva soprano yakumva ruto yakumva tenoro yakumva baze. Iyo ndirimbo rero ni imwe mu ndirimbo y'abarokore urumva mbega urukundo rw'Imana yacu nta warondoruko. None se aho ya urukundo rw'Imana yacu na warondoruko rungana rusumba ukwezi rusumba izuba kandi kuzimu rugerayo. Gwatumye Yesu aza mu isi yacu ngwindushya turuhure. Nacyakirara cya Brian Zererezi. Gwatumye sacyakira kandi ukwikunda umwana wayo nge nikwinkunda nakwiriye narumugome nkukwima Yesu wambambirwe ku musaraba mu wo yacunguje ayo maraso nzi uko nanjye ndimo. Haleluya. Nzajya ndirimba urwo rukundo ndukwize mu isi yose. Amen. Nukuri kw'Imana Brian turishimye ku bwawe
kandi uwiteka akomeze agukomereze muri iyo nzira watangiye somero y'umurongo ubarizwa mu byakozwe n'inkuba mu byakozwe n'intumwa sakana yise n'abantu babarira sinzana demoni duhuriye mu byakozwe n'intumwa ibice 22 kuva ku murongo 6 kugeza ku murongo wa 8 byakozwe n'intumwa ibice 26 kuva ku murongo oya 22 kuva ku murongo 6 kugeza ku murongo wa 8 byakozwe n'intumwa 22 yego ibice 22 kuva ku murongo 6 kugeza ku murongo wa 8 murongo 6 uravuga ngo nuko nkigenda ngeze hafi Damasiko nko kumanywa ihangu mbona umucyo mwinshi uvuye mu ijuru untunguye urangota nikubita hasi numva ijwi rimbaza riti Sauli Sauli undenganyiriza iki nanye ndabaza nti uri nde mwami aransubiza ati ndi Yesu w'i Nazareti uwo urenganya abari bari kumwe nanjye babona umucyo ariko ntibumva ijwi ry'uwo tuvugana ndamubaza nti ngire nte mwami mwami aramusubiza ati haguruka ujye Damasiko niho uzabwirirwa ibyo ugenewe gukora byose amen kandi ubwiza bw'uwo mucyo burampumisha nicyo cyatumye ndandatwa nabo twari kumwe njya i Damasiko shaka barakiraho uyu Sauli yaragiye kwica ab'i Damasiko eh yaragiye ariko ubushize narabikubajije ariko nawe wanze utari wasomye ntago ari mu mwuka oya ndabizi narakubajije ni Sauli nari namwitiranyije na Stefano umwe wicishijwe amabuye none nkibaza ni Stefano wa Imana yabwiye ngo ndenganyirize iki ni Sauli birancanga eh ni Sauli waje guhinduka Paulo Sauli umwe yacaga abagore amabere ngo batonsa agaca abagabo ubugabo bwabo ngo batabyara yego yaragiye agiye kwica ubwoko bw'Imana agezeyo ari mu nzira ganayo nibwo Imana yamwaje undenganyiriza iki ah urinde ndenganya mwami yahise yumva iryo jwi ari iry'Imana haleluya nk'iryamanukiye buriyamu we yari ari kujya he muri bukakabari Chirax. Oya naga ni Chirax naga kwana nayo ni green lounge cyangwa se nago rega mba nduzi nanjye. Urumva aramubonekira ati Brian ndenganyiriza iki. Ariko hari ikintu Brian avuze mu byukuri cyanyacyo reka nkubwire ikintu cyitwa inzoga. Inzoga nubwo avuze ngo uzinywa bakiri ariko inzoga ndakubwiza uko ni kimwe mu bintu byica umunsi w'umuntu nanjye byambagaho kera ntarakira agakiza ntarabaturwa ngo mbatizwe mu mazi menshi uri kubyumva ubundi nagiraga umurinzi umwe gusa witwa Marayika Gaburiyeli Marayika w'abasinzi uri umusinzi ashobora gukura imodoka n'akageza i Buganda atazi umuhanda yaciye ni Marayika uba witwariye buri urumva noneho uriya rero niwe uba uri kuri volumeze neza uhagaze bwuma nimwita Marayika Gaburiyeli rero akaba ari umumarayika uhura n'akazi kenshi bavuga ko ariwe mumarayika ugira akazi kenshi mu ijuru erega niwe Mikayeli niwe w'intambara Mikayeli yararwana wo kurwana koko wo kurwana ati Marayika Mikayeli uyu mwanzi mwice niwe Dawidi buriya wari umwanzi Dawidi ajya kwica Goliyati afata uwo muhumetso yavuye mu mukumbi w'intama yararagiye arangije abwira wari uhagarariye ingabo niwe yitwa nde ubundi ngo si Saurira Sauli yari umwami ni Dawidi oya Dawidi yagiye asimbuye Sauli yego yo asimbuye Sauli so ubwo ati bugiye ku ruhande atari ko wowe udapima n'ibiro bitatu urabona wabasha uyu mugabo twese dutinya ati ni mume umuhumetso gusa nibuye ubwo rero Mikayeli aho ngaho niwe warwanye hanyuma Gaburiyeli rero niwe kosa ko na Mikayeli nabo batorohewera ariko ari ubusinzi n'intambara ikinci ku isi ni ikintu ubusinzi ubusinzi sha ko nahawe icaye wasinda ariko ntiwarwa
urwana n'ubuzima bwawe gusa urwana n'ubuzima bwawe bwa hangova ubundi bukagira. So reka mbwire abantu rero muri Global Linked Education Services urumva mbabwire yuko ubu ngubu turi kwakira abantu bo muri September intake. Ikindi cyakabiri kandi ndakubwira ko full funded scholarship ziracyahari. Hari abantu bari bakomeje kumbaza ati se ba bantu bo muri Global Linked Education Services baracyafite full funded scholarship. Nubwo ngo mvuze full funded scholarship wiga nta kintu n'ikintu kimwe utanze. Wiga nta n'igiceri cy'urupfusha utanze. Icyo ukora gusa nuko twegera ukatubwira uko gahunda zimeze ukatubwira uti njewe nshaka kwiga ibi nibi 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 tugufitiye bourse mu gihugu cy'Ubushinwa no mu gihugu cy'Ubuhinde tukakugira ibigo bya makeya mu gihugu cyo mu gihugu cya Pologne tukakugira n'ibigo bya makeya ku mugabane w'u Burayi na Amerika ndetse na Canada. Ariko mvuze makeya nyine bitewe ni kofi yawe. Kukaruza tuvuga ati ndashaka ikigo cy'amake kitanyeje mu 25 by'idolari. Yego, muri Canada tubura bihari. Muri Canada ikigo twita tukikubonera rwose. Bidufata byibuze ubyumweru bibiri ko wabonye admission letter yawe ubundi ibintu bikagenda neza. Icyakabiri abantu bose twashakiye ibigo ikitwa kazi cyase uturimo tw'amaboko. Nuwa ngo abantu twashakiye ibigo by'amashuri. Wiga wishyurira. Niba rwose wigari atari scholarship wahawe uri yishyurira kandi kubera ko ubakoze uturimo tw'amaboko. Utegereje iki rero? Twandikire cyase uduhamagare kuri 0792 20 54 0 32 0 32 cyase ubwo dusanga muri Maison Trésor hari ya Inyamirambo ibintu bikagenda neza cyane. Ariko boss kadahiruka kumvugisha ra asanga uri kwipanga akazi warafanyiye mu nshinga ndagudafarwa mu nshingano kuko amezi batarashira akaba agomba no kuvugisha umukozi akumva niba umwuka ufite wo kugeza ubutumwa ku bantu. Unazajya uravuga ngo ni uko yishyuwe. Ugura shaka ideni ndabyumva. Oya na deni haba hagomba kubaho akantu ka motivation. Icyo bita motivation. Uburyo ujya kubwira abantu ikintu. Rega bavuga ngo umudiho uva mu itako. Rwose nta tako wa mudiho wava. Databuja dihisha kerema. Nadihishe narebe uko abigenza. Ariko ejo bundi azigaragaza. Ejo bundi mu matariki angahe mu mpera z'uku kwezi agomba kuzana utuntu tw'udupupe. Akavuga kera ubundi abana mu cyaro babashyiraga umugati abo bashyirwa amashokora n'ibipupe. Ibipupe byo utumodoka. Ameze neza ariko nawe nagira yigaragaze asanga atarabona. Ariko nurunguruka ariko ukaba utarabona. Ifaranga rifite niko bose ku ifaranga rifite ko abantu dufite n'abafumbyi ba janvier bafite rwose utagira ngo ngiye nawe nabura. Nubwo tutaziranye ndabuvumba tuzahamagare se kuri ya radiyo ra cyangwa tuzakubita amatovu nitandukanye n'ibitekerezo bya kerema databuja tugira ngo turabihuje nibo ndigaragambya arike ntabwo utwara akazi uravuga databuja nabi wowe ntabwo ndi kumuvuga nabi ni ukumushakira ibyiza n'insinzi cyangwa tuzajya guteresha inzuzi ahubwo ibyo byo birashoboka. Dutere inzuzi turebe niba zizahantu bamuzirikiye. Hari igihe ya bintu tujya tunyuramo hari ahantu uca bakakubahera. Nihatari reka ibindi muri rusange reka twiganire ku musozo. Yego. DC TV Rwanda.